Murakoze. Murakoze. Uko niyumva, ijambo rya mbere ni uko ni ibitangaza. Amazina nitwa Kagemana Jean Lambert, niga kuri Ecole Secondaire Cyabingo mu karere ka Gakenke ho mu ntara y'Amajyaruguru. Nkaba nabonye ko kuri tableau ibyo Bwana Bahati yerekanye, mfite amanota 95.70. Murakoze. Arakoze cyane Kagemana, mumushimire. Ariko mu rwego rw'ego wabaye intore cyane, mu rwego rw'uburinganire hari na mushiki wacu hano tubona wakoze neza cyane. Samantha, tubwire, twibwire naho wiga, tubwire nuko wabigenje ngo utsinde, kugira ngo n'abandi bakurikiye baturebe, hanyuma turahita dutangira umuhango wo guhemba mwese. Aha nta kibazo. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Muganza Samantha, nanjye nkaba nigaga ku kigo cya Muhabura Integrated Polytechnic College kiba i Musanze. Icyo navuga kuri uyu munsi ni uko nishimye cyane, kandi bikaba ari ibintu byantunguye, ari ibintu ntexpectingaga, ariko Imana yabikoze hamwe n'ubufatanye bw'abarimu banjye, ababyeyi bansapotinze, igihugu gituma twese twiga neza. Murakoze. Samantha arakoze, ndabizi n'abandi bafite imbamutima, ariko kubera ko umwanya turi ku ruhande rwacu, abanyamakuru barabaganiriza bihagije ayo makuru bageze ku Banyarwanda. Umwanya twavugaga rero kubahemba wa mbere tugiye guheraho, nk'uko umuyobozi wa NESA yabakurikiranye ku rutonde, yitwa Arengerwe Merci Alliance, ni yigaga kuri Cornerstone Leadership Academy mu karere ka Rwamagana. Arengerwe arahari? Arengerwe ntago yabonetse. Ubwo turakurikizaho wahize abandi ariwe Kagemana Jean Lambert wahoze mu kanya bibwira. Kagemana Jean Lambert araza gutambuka imbere, ufite igihembo arakizana hafi, araza gushyikirizwa igihembo na Minisitiri w'Uburezi. Kagemana tambuka bakurebe rwose, bahoze baguha amashyi, ariko nandi bayaguhe urayakwiye. Ego rigiraho. Nuko ati nuko komeza zatera imbere. Murabona ko bamushyikirije igihembo kirimo certificat yuko yakoze neza cyane, ariko bamuhaye na mudasobwa. Mudasobwa rwose ni igikoresho cyiza muri iyi minsi, ushobora kugiheraho wiga, ariko uzagikoresha no mu kandi kazi no mu buzima buri imbere. Nyakubahwa Minisitiri murakoze. Ego, ego, reka duhamagare n'ababyeyi, sorry, reka duhamagare n'ababyeyi baje bamuherekeze. Ego, abaje bamuherekeje, ego mubahe inzira. Jean Lambert mubahe inzira. Ego murakoze, ababyeyi mwarakoze kurera neza. Nuko nuko ego nuko nuko murakoze. Amafoto y'urwibutso yafashwe. Tugiye guhamagara Mugisha Abayo Jennifer, abazana igihembo twababwira bakigira hino. Uyu Mugisha Abayo Jennifer muramubona, Aratambuka, arahabwa igihembo na Minister of State. Nuko aramuhobeye rwose n'urugwiro rwinshi. Iki gihembo mwakibonye, ni certificat y'uko yabaye umuntu wakoze cyane. Murabona na computer nawe barayimuhaye. Hanyuma ababyeyi be ndizera ko bari hafi kugira ngo nabo baze dufate iyi foto. Uko nuko ati: "Mwana wacu, duhesheje ishema." Uko nuko, ego, uzakomereza aho n'ubutaha, uzakomeze ubahishe ishema. Nyakubahwa Minister of State, mwasubira kwiyicarira, tugahamagara umuyobozi mukuru wa NESA, niwe ugiye kudutangirira mu guhemba aba wabaye uwa mbere mu mashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro. Ni Iradukunda Fabrice. Iradukunda Fabrice ntabwo nawe yabonetse, yigaga kuri Nyanja TSS. Nshimiyimana Hakim nawe ntabwo yabonetse. Abantu babaye indashyikirwa bataje, banza byabagoye. Ashimwe Philippe Neri wa Gicumbi CSS atambuka, katambuka, n'abazana igihembo bakaba bari hafi, ariko n'ababyeyi baraba bigiye hafi. Namubwiye ngo congratulations, takira ishimwe. Uko aba, yego, ababyeyi nabo mwigire hafi, ababyeyi bigire hafi. Yego, ndamubona atambuka niba kwe. Yego, nuko tambuka dufate iyi foto y'urwibutso. Deje arimo aramuganiriza, arabanza arimo kumubaza ngo byari byoroshye cyangwa byari bikomeye. Nuko aha nuko, yego, mufate iyo foto y'urwibutso mu gihe Muganza Samantha araba yitegura, araza gushyikirizwa igihembo na PS, nawe araba yitegura. Yego, abafata ifoto y'urwibutso ngira ngo mwayifashe, murakoze. Nuko muzahure mujya imbere. Nuko Muganza Samantha nawe yigeze kubiyereka mu kanya. Muganza Samantha yiga kuri Muhabura, tambuka, arahabwa igihembo na PS nawe agiye kutugeraho, n'abafite igihembo nabo bigire hafi. Nuko komeza utere imbere. Mwabibonye ibihembo, bose bafite computer, bafite na certificat. Computer twabivuze ko ni umusingi ukomeye, ushobora kuyiheraho ukayikomeza amashuri, ushobora no kuyiheraho ugatangira akazi. Ababyeyi nabo bahageze rwose, ni byiza. Yego, mumukikize. Yego, abaturanyi baravuga ngo akamwemwe ni kenshi, murabona ko banezerewe kandi nibyo, abahejeje ishema. Nuko haraza gukurikiraho mu kanya Hakizimana Yves wo muri Rwanda Coding Academy, araba ari hafi. Hakizimana Yves, Rwanda Coding Academy, agiye guhembwa na DG RTB. DG RTB natambuke ashyikiriza igihembo Hakizimana Yves. Ngo ni DG barimo guha amashyi, kuko izi TSS zose rwose ziri mu maboko ya DG RTB. Hanyuma Yves, nuko aramushimiye, muramubona ibihembo byiza byabateganirijwe ngibyo: computer, certificate muri Coding Academy. Buriya wabona iriya computer azahita ayikoresha rwose akazi ejo bundi araba abaye umukire. Nuko n'ababyeyi bahageze, ni byiza cyane. Mu gihe barimo kwifotoza, uwitwa Irakoze Delice wa Kisaro TSS araba yitegura, arahabwa igihembo na DG HEC. DG HEC Delice, tambuka baguhe amashyi, nawe urayakwiye menshi, duhe amashyi. Nuko utambuka. Bafite igihembo bakizane. Yego, kompiyuta na certificat barayimuhaye. Bafashe ifoto y'urwibutso n'ababyeyi baraba bari hafi. Yego, mutambuke mushimire, yongeye kubahesha ishema. Nuko abanyeshuri babahize abandi rwose turabashimiye n'igihugu cyose. Mujye musubiraho mwigaga, mubaganirize, mubwire ibanga, nabo bazatsinde bamere nkamwe. Nuko uzakomeze utere imbere. Turaza gukurikizaho witwa Twatsinze Jean Marie Vianney, arahabwa igihembo na DVC UR, DVC UR. Ego, tambuka, tambuka. Nuko ati komereza aho ngaho, uri umuntu w'umugabo, nzakubone kuri kaminuza. Numvise ayimwongorera, mfite amatwi agera kure. Nuko yego, ababyeyi nabo baraba batambuka bigira hafi. Igihembo gikurikiraho, yego, nuko babyeyi beza, mutambuke, mutambuke. Igihembo gikurikiraho kiraba ari icya Bisetsiyaremye Obedi wo kuri Apena Nasho, kiraza gutangwa na DG REB. Nuko mwarakoze cyane babyeyi, nawe musore. Nuko aho musubireyo, hanyuma dukurikizeho Obedi. Obedi aratambuka na DG REB. Ego, abafite igihembo mwigire hino mwihute. Rwose murabona Obedi yaberewe cyane, murabona ati aho saba umuntu w'umugabo. Ababyeyi bahageze, mutambuke, nibyo murabikwiye.